under SCDH Imnizi. Under SCDH Imnizi. Nonje kubifuriza ibihe byiza nshuti bakunzi b'amateka y'indirimbo zo guhimbaza Imana. Tugeze ku ndirimbo ivuga ngo singiza Imana rurema, indirimbo ya 85 mu gitabo cy'indirimbo zo guhimbaza Imana. Isaac Watts niwe wahimbye indirimbo nziza ya 85 ivuga ngo singiza Imana rurema. Isaac Watts, uyu munsi ntituri buvuge amateka ye cyane kuko twayavuze mu ndirimbo ivuga ngo iyo nibutse umusaraba utangaza, n'indirimbo ya 99 mu gitabo cy'indirimbo zo guhimbaza Imana. Amateka y'iyo ndirimbo twarayabonye kandi twabonye amateka ya Isaac Watts. Muri uyu mwanya rero tugiye kubagezaho amateka y'indirimbo ivuga ngo singiza Imana rurema. Iyi ndirimbo ijya kwamamara yaribumbiye mu ndirimbo z'abana yitwaga Praise for Creation and Providence, ikaba yariri mu gitabo cyanditswe na Bwana Isaac Watts cyitwaga Divine and Moral Songs for Children. Aho niho iyi ndirimbo yasanzwe kandi yamenyekaniye. None se byatewe n'iki kugira ngo iyi ndirimbo ishibuke mu mutima wa Isaac Watts? Igisubizo nuko byatewe na se bitiranwaga, nkuko twabivuze nawe witwaga Isaac Watts. Igihe kimwe se wa Isaac Watts yiyumvisemo ko agomba gusaba uyu muhungu we ikintu, yumvaga nawe hari ikintu yasaba umuhungu we kwandika. Nyamara iki kintu yasabaga uyu muhungu we kwandika ntiyari akizi, ndetse ntiyanagisobanuriye Isaac. We yaramubwiye ati gira icyo wandika, shaka akantu wandika. Isaac amusaba kwandika ikintu runaka. Mu by'ukuri Isaac Watts yari yarize ku buryo n'ibyo yari kwandika byari byinshi, ariko Isaac yarebye mu biri ku isi byose, areba n'ibiri mu ijuru, abona ntacyo yarutisha gusingiza Imana umuremyi w'ibiriho byose, ibyabayeho ndetse n'ibizabaho. Isaac Watts ahitamo kwandika amagambo yo mu gitabo cy'indirimbo zo guhimbaza Imana. Amagambo y'indirimbo ya 85 ivuga ngo singiza Imana rurema. Iyo ndirimbo ya rurema ntiyanayicaranye, byari gushoboka ko agirekera se, cyane ko ari we wari wanabimusabye, ariko Imana yazirikanye n'abazabaho nyuma ya Isaac Watts ko bazakenera gusobanukirwa Imana rurema, itera Isaac Watts gusohora igitabo cy'indirimbo z'abana cyitwaga Divine and Moral Songs for Children. Iyi ndirimbo Isaac ayicomeka muri icyo gitabo, anayita Praise for Creation and Providence. Iyi ndirimbo kuvugo ayigenera abana. Waruzi ko iyi ndirimbo yanje kuryoha n'abakuze bakaganza abana mu kuyiririmba. Iyi ndirimbo yaje kuryohera buri wese kugeza ubwo ibaye indirimbo ya rusange. Isaac asohora kiriya gitabo hari mu cya 715. Isaac Watts yari afite imyaka igera kuri 41 y'amavuko. Bivuga ko Isaac Watts ngo yagiriraga urukundo abana bato b'ibitambambuga, ari nacyo cyatumye ubwo yari asabwe kugira icyo yandika yihera abana ubutumwa buvuga ko Imana rurema ikwiye gusingizwa. Iyi ndirimbo bivugwa ko bayishingiye ku irema, n'indirimbo bashingiye mu gitabo cy'itangiriro igice cya mbere, no muri Zaburi y'104, ndetse no mu gitabo cya Yobu igice cya 26. Muri iki gice cya 26 cya Yobu nabahitiyemo amagambo by'umwihariko aboneka ku murongo wa 8, amagambo meza arata Imana isumba byose, n'amagambo avuga ngo ipfunyika amazi mu bicu byayo bya rukokoma kandi ibicu ntibitoborwe nayo. Nawe ibaze Imana ipfunyika amazi mu bicu ntibive. Na Yobu ntiyasobanukirwaga ububasha bw'iyo Mana, maze aravuga ati ibyo twumva byayo ni bike cyane
nk'ibyongorerano n'amagambo yakongoye umutima wa Isaac Watsi maze akayakuramo indirimbo isingiza umwami ivuga ngo singiza Imana rurema. Injyana y'iyi ndirimbo uko ibihe byagiye bihindagurika yagiye ihindagurika. Ubundi zimwe mu ndirimbo za Isaac Watsi zagiye zihindagurika bitewe n'uko zahimbwe kera, ariko twe tuyiririmba mu njyana yahimbwe na Root, umunyamuzika wayishyize ku bihe bitatu kuri bine. Isaac Watsi yapfuye mu mwaka w'1748 apfa afite imyaka 74, ariko apfa asize indirimbo ivuga ngo singiza Imana rurema. Singiza Imana rurema, yaremye imisozi, yadendeje inyanja zose, yahanitse ijuru. Singiza yahaye izuba kumurika mu munsi, iha ukwezi kubonesha n'inyenyeri umucyo. Singiza ibambe ry'umwami wujuje isi imyaka, yaremesheje ijambo rye ibizima byose. Mwami mbona ibitangaza byawe aho ndeba hose, hano hasi no hejuru ntabwo bihinyuka. Ntakiriho na gitoya kitakwerekana, imvura n'izuba biba ku itegeko ryawe. Uha ibizima kubaho kandi ubitunga byose, ntaho twahungira Imana kuko ntaho itaba. N'indirimbo nziza Isaac Watsi wabayeho kera yahimbye, indirimbo yerekana uburyo Imana ipfunyika amazi mu bicu ntibive. Nk'uko twabivuze, Isaac Watsi yavuye mu mubiri mu 1748 apfa afite imyaka 74, apfira Kingdom of Great Britain. Ngayo amwe mu mateka y'indirimbo ya 85, indirimbo ivuga ngo singiza Imana rurema. Ukunda iyi ndirimbo, wifurije ibihe byiza, Imana yo mu ijuru iguha umugisha. Stop.